Aha, reka nongere mbasuhuze kandi reka nongere mbaramutse bene Imana, bene Emmy Habinshuti, muraho neza? Mbahitiye ibiganza byombi bene Imana, ndaje ndi rubanguza ntambara rwa mpabuka, icumu ryanjye ntirigungiraho ruremye, nararyibambuye ndigikaka, burya ruguna rurirambera, ariko nanone nkaba inyamibwa y'ubufundu, ngendanije abo kwijanja bagita rudatinya mwene nta bwoba, rugegana ingoma ndi umurongo wananiye abanzi, ubantera igihumbi babanje ko bisunga imbere, ntidakwishe ntakurashe ndakegera nkagenda icoro ry'ingabo mu byano kariyamira. Abasigaye bati uyu musore ni igikaka, bati uyu musore ni uwo kuduhabya, bati mumuharire kuduhabya. Ndigira ingamba zose rero, ndaje rubangukana bigwi kubana Pacifique wa Nsengimana wa Ruberandinda, ariko nanone rwa Rwatambuga iyo nataramye ndamutswa rubangukana bigwi. Ngira ngo mwamaze kwibona neza ko tuba tuyiraye ku kababa, ngira ngo murabona ko uyu munsi narababwiye ngo iwacu ni kwa bene Imana, turatarama tukizihirwa. Ngira ngo murabona ko hambavu yanjye turi kumwe n'umusaza mwiza cyane, umusaza w'imvi z'uruyenzi wataramiye ku ngeri baririmba, muramubona ni umukirigita ntanga, ariko nanone byagera ku ruzungu kuri gitari akizihirwa cyane. Umubyeyi rero ngira ngo mwamaze kumubona ni umusaza mwiza cyane w'imvi z'uruyenzi, uyu nguyu arizihirwa cyane, ni gakondo k'Abanyarwanda. Nababwiye ngo iwacu nta gakondo nta nkomoko, tugomba gushyigikira uyu muco nyarwanda. Hato rero naza kwizimba muri menshi, muze kunyemerera nze kuza kumukeza ntyo. Mubyeyi mwiza ndamwakiriye cyane, umusaza Juliet, ariko none nkongeraho ngo menya gitari, nunamushaka kuri YouTube uba ariho umusanga kugira ngo akwizihire. Ariko uyu munsi turi kumwe hano iwacu muri Ambiance Band ndetse kwa Emmy Habinshuti. Mubyeyi mwiza muraho neza? Muraho n'amahoro. Kagira Imana, ndagukeje hano kwa Emmy Habinshuti. Murakoze cyane. Uyu munsi ndagira ngo udutaramire bya nyabyo, maze rize gutara ritigeze amakaraza. Nkunda ukuntu mutarama cyane, maze nibaza kugushima nawe ndaza kuza kubona ibyishimo barimo bagenda babigaragaza neza kandi koko batwizihira. Kagira Imana, ngaho jya mbere. Yego, murakoze cyane. Uwo ni umuranzi w'umuziki nyarwanda, iyo ni gakondo k'Abanyarwanda. Yego rero bambariye bambeze mugiye Uganda, bataye umutini ndararuka Uganda, ndararuka Uganda. Bajyaga bambwira ko bavayo bazanye ivarisi n'agasafuriya n'agatara, bacanye ku manywa yaruka, ndararuka Uganda, ndararuka Uganda. Mbese abantu b'iwacu uko bikiga, hanyuma y'ibintu babona amafaranga ntayambukana. Nuko uko nagiye Uganda. Masaka Mbarara ngenda ndarabuzwa, ngenda ngera mu mujyi Kamaranye Iremera. Nuko uko nagiye Uganda. Murara umugore agandi nyabu, nawe ati marundi siwe. Nuko ndamukurikira kubona nizeye kuramo akazi, ngeze muri rama gatebe ati tura wasi ni kari nyabu. Mu gitondo ntangira akazi k'uwo, hashize imyaka ibiri ndagaruka, nzambeshya ngo namburiwe Mbarara. Ubu nagiye Uganda. Hashize imyaka ibiri ndagaruka, nzambeshya ngo namburiwe Mbarara. N'ibiki se yemwe bagenzi? Waragiye gushaka ubukungu, umukobwa nasabaga ararongorwa, ibyo bisaba n'umukeno, ibyo byose byabaye imitagiye. Kuko nagiye i Buganda, kuko navuye i Buganda, hehe no gusubira i Buganda. Ayiye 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 ayiye. Kagira Imana. Bene Emmy Habinshuti, mwamwumvise uyu musaza, mwumvise ukuntu agira gutya agakirigita inanga maze akayisetsa. Nk'uko agira Imana mubyeyi, Yego yego. ndakwishimiye cyane kuri uyu munsi, nishimiye ukuntu utarama. Yego yego. Bene Emmy, uyu musaza mwe muramwumva gute mwuka byaramwe? U Rwanda ntirukabure abeza nk'aba ngaba, u Rwanda ntirukabure abakuru. N'ubundi barabivuze ngo igihugu kidafite abakuru umuco uracika. Tujye duhorana abeza nkamwe mubyeyi. Murakoze cyane. Ni ukuri nishimiye ukuntu utarama neza cyane. Ati bambariye bambeshya ngo ugiye i Buganda, bataye umutindi ndararuka, njye i Buganda ndararuka, njye i Buganda. Ako kantu ngira ngo mwamaze kukumva neza. Ariko umunyarwanda ati kandi nanone nutwara icumu ry'umugabo ujye ushyiraho agakeregeshwa kawe. Burya ngo na data ngo bamubariye bamubeshya ngo abagiye i Buganda bateye ubutindi ngo si ukuraruka navayo ngo arebe ko yazaza agacanye ku manywa ya rukamba. Nanjye rubangukana bigwi nta buzima bw'icyaro, reka afate inzira n'umuhanda ubwo ndogoga mu nduga yose no ku kiraro cya Nyabarongo. Ninjira ubwana cyambwe nubwo ariho gihanga ya rutondera, nanjye niho nzakirirana ibyahe. Iyo ni Kigali navugaga. Mwari muraho ariko? Nishimiye gutaramana nawe, ariko nkurikije ukuntu ndi kugenda ndyoherwa n'ukuntu ucuranga neza cyane nkabikunda, ugatarama nkabikunda, nyemerera wongere upyatureho nk'imijyana imwe maze ubundi tuze tuganire koko bya nyabyo. Ndabizi ubu ngubu bene Emmy Habinshuti barahirengeye n'abataramyi beza, kandi reka mbararikire yuko uyu musaza Julie ni umutaramyi mwiza cyane. Abantu mufite ubukwe abafitiye bande nziza cyane. Harya yitwa ngo iki mubyeyi? Bande yacu yitwa Impakanizi. Ati ni bande bita Impakanizi mwoka byaramwe. Namwe bene Emmy Habinshuti ntimukabure Impakanizi mu gitaramo cyanyu, ntimukabure Impakanizi mu bukwe bwanyu, ntimubure Impakanizi mu mahoteli yanyu, kandi ntimuze kubura Impakanizi aho ngaho muri bare zanyu, babizihire babataramiriye, maze namwe mujye murya yanyu barimo babizihira babataramira mwuka byaramwe. Jya mbere kagira Imana. Umva gitari, umva umuranzi w'umuziki nyarwanda gakondo k'abanyarwanda. U Rwanda ruhorana beza nk'aba ngaba. Murakagira Imana. Mahoro yanjye ni gusa, urukundo rwanjye se wagiye, wino nshuti nkunda, wino nsange, wino, wino usange, urukundo rwanjye ndagukunda, ubuzima bwanjye ntumpemukire, garuka nyabusa ntusige, ninjye nyihe, wino, wino usange, subiza amaso inyuma urebe, ayo marira yose aseseka, ndarira kutakubona, mwana mwiza, wino, wino usange. Ibuka umunsi twari babiri, mubwira neza ukanasekera, wino mbwira impamvu. Rituze ngwino, ngwino usange umwana ryanjye, garura agatima k'ubushuti, garuka umoze disiwe ntababara. Ngwino, ngwino usange. Umva gitari, umva icyo bita umurya wa gitari, banze wumva umusaza akunda akirano neza, maze nanjye nkabikunda nkagira n'imanizo. Wumva, banza uyumve neza. Ururabo rwiza roza ryanjye, garura agatima k'ubushuti, garuka umoze disiwe ntababara. Ngwino, ngwino usange. Ahubwo mwokabyaramwe, niyo mpamvu nagize ni nahandi ngomba kujya, ndi umwanzi benyegeza mu gitaramo uyu muco nyarwanda. Mwokabyaramwe, aho kuca naca impuzu yo kwikinga cyangwa nkikinga, ndi umunyarwanda. Aho kugira ngo umuco uzacike, nzacike ngenda, aho kugira ngo umuco nyarwanda uzazime, nzazime ngende, ariko umuco nyarwanda urambe. Mubyeyi rero, jye nakomeje kubitegereza. Ni ukuri, ntabwo wenda ndibuze kuza kuvuga ngo ese ngo mufite ngo imyaka ingahe, ibyo ntabwo ndibuze kuza kubyinjiramo. Icyo ndeba ni uko murakuze. Ariko uyu mwanya ndagira ngo wenda tugenda dusa n'abagana ku musozo, ugere mu butumwa wagenera abantu bakiri batoya cyane, kubera ko ngewe nkunda umuco nyarwanda, ni nayo mpamvu nkunda gushyigikira uyu muco. Ni ukuri nkeneye impanuro, inama nk'umuntu mukuru, nimuduhanure. Yego, tudatinze, ndasa nk'uhera aho ngaho wari usoreje, nko gukunda umuco nyarwanda. Umuco nyarwanda buriya nta nubwo ari ukuvuga ngo ugomba kuwukunda, cyangwa ngo ushatse wawukunda, ahubwo burya utegetswe. Utegetswe kuwukunda kuko ni kavukire, ni karemano, ni gakondo. Nta handi hantu wawucikira, kabone niyo wajya mu mahanga, niyo wajya hehe, ariko uzahora uri umunyarwanda. U Rwanda rwa gihanga. Hari umwe mu bahanzi bo hambere, ubu ntagakibaho, witwaga Kagame Alex. Indirimbo yigeze gusa aririmba asa nk'utanga impanuro zijya kumera nk'izo. Avuga ngo nk'uko ngo icyuma ngo cy'umucuzi kinanira inyundo. Ngo ariko nawe uzananira iyo mico yindi y'amahanga. Ubu ni umwana mbega wari ugiye hanze kwiga, aramubwira ati ubwo ugiye rero uramye utazahererwa n'ibyo hanze, wibagirwe iby'iwanyu, uzagende wige ugire ubumenyi n'ibyo, kugira ngo uze wongere ku bindi wari ufite no ku bindi u Rwanda rufite, ahubwo ntuzibagirwe umuco w'iwanyu. Avuga ngo uramenye rwose kibondo cyanjye, uramenye rwose, uramenye, uramenye rwose, uramenye, urakomeye nyabusa ku muco w'iwanyu. Yego rero, ariko nanone naje kongera kwibazamo gakeya, ariko ntabwo mbaciye mu ijambo, ariko ndangira ndibaza nti uyu muco, iyi gakondo k'iwacu, nabonye uri umukirigita ntanga mwiza wacuranga iki gikoresho cyiza cyane gitari cyazanywe n'uruzungu, ariko gakondo k'abanyarwanda baragihoranye. Ndongera nibaza nti ese ni gakondo k'iwanyu cyangwa hari ukuntu wumvise ubikunze ujya kubishaka ku ishuri? Mu rugo iwacu nabo barabataramye, wenda ntabwo nigeze ngira abacuranga ibikoresho nk'ibi ngibi. Ariko bashiki banjye babaga mu matorero n'ubundi abyina y'uturere. Na mbere jenoside hakibaye ibyo bitaga amakomine cyangwa amasegiteri. Twari tubafite rwose bazi kubyina, nuko abenshi abo mbinwe nabo ni abakobwa. Abenshi hari igihe wenda bashyingirwaga bakabireka kubera izindi nshingano. Ariko icyo kintu cyo gutanga cyangwa cy'ubuhanzi cyari gihari. Wenda amahirwe nagize nuko nagize amahirwe yo kubyiga noneho bya nyabyo. Kubyiga mu ishuri ryabyo. Ni ishuri ryahoze aho bita i Gatagara, ubu ni mu karere ka Nyanza. Iyo ngiyo i Mukingo hariya muri Nyanza. Mucyo rwose. Kabyara. Umurenge wa Mukingo. Ariko uyu munsi noneho muri ya gahunda yacu ngira ni umuco nyarwanda tuwushyigikire ukomeze kwagagaza ndetse no kugaba amashami. Ese uyu munsi hari ishuri mwamufite mukaba muri gufasha abatoya gukomeza kuzamura impano zabo? Yego, hari uburyo twashyizeho bwo kwiga, hari abo nigisha wenda banyegereye. Kuko ngewe ubundi mba i Muhanga. Ni naho navukiye, usibye ko wenda nkunda gukorera hirya no hino mu gihugu hose. Kuko bino bintu dukora ni ibintu bitagira umupaka. Ni mpuzamahanga. Mpuzamahanga, no mu bihugu byo hanze wajyayo. Kagira Imana. No ku yindi migabane. So hari abo nigisha rero banyegereye nkabigisha live, ariko hakaba n'ubundi buryo twashyizeho bwo kwigisha abantu bakuru. Hari ukuntu dutanga ibiganiro nk'ibi ngibi, haba kuri YouTube, haba ku mateleviziyo, haba ku maradiyo, haba kuri social media zitandukanye. Umuntu yabyumva akumva ari intéressé yacyo, akaguhamagara, akumva ari nk'i Nyagatare, akumva ari nk'i Rusizi, akumva ari Nyabihu, ahandi hantu kure. Naho twashyizeho uburyo bwo kubigisha online bw'ikoranabuhanga, naryo tujye tugendana n'ibintu bigezweho. Ahubwo uhita unabarangira uruzungu, natwe twese twararukeje n'imbugana za Nyirakabugabuga tuba turiyo. Ahubwo gira gutya ubabwire uti banyarukire ku mbuga izi n'izi. Yego, umuntu ushaka kwiga gitari rero kugira ngo usobanukirwe neza umuziki wa wundi wo mu gitabo, cyangwa ngo ni ukwiga wenda wigiye ku muhanda Kagira Imana. cyangwa upapiriye, ujya kuri YouTube ukandika Julien Menya Gitari. Yego kabyara, wumva munyarukire kuri YouTube mu mukeze kandi mukore subscribe, mukore like, mukore share. Uyu musaza mugende mwige, yitwa Julien Gitari, maze mumushyigikire tugeze cyane. ku isomo rya 16 kandi Kabyara. tuzanakomeza ku buryo nitubona abantu bamaze gusobanukirwa gitari ku masomo tuzaba dutanga, tuzashyiraho n'ibindi wenda bijyanye na piano cyangwa solfège. Mubyeyi mwiza, ndagushimiye, wakoze kuza kubana n'inshuti za Emi Habinshuti. Wakoze kuza kudutaramira, ariko nanone reka nabo bashimire bemeye kubana natwe. Uyu ni umusaza mwiza cyane, Julien Menya Gitari. Mukomeze rero mumukurikire, mubane nawe, kandi ntimumukurikirane nk'abashinjacyaha, ahubwo mumukurikire nk'inshuti ze, mumushyigikire mwokabyaramo. Nibyo rwose. Ndagushimiye, kagira Imana. Samukiranaho gakeya maze tunasoza mbabwira ngo mukomeze mushyigikire Emi Habinshuti, mukore subscribe, mukore share ndetse na comment, ibitekerezo mubiduhe, mutubwire uko mwakira uno musaza. Njyewe nari mpari ndi Rubanguka na Bigwi, agati gaturi ku muriro ukaka rutica umugambi, niyemeje kwiga nkeza ndi igikano cy'ifiza. Murakagira Imana. Ahubwo rero Abatazi urukundo we baravuga babihebe, yewe sineze kukuvuga, nzakubwira n'abakuru. Hari abatazi iby'urukundo we bavuga babihebe, yewe sineze kukuvuga, nzagutsinda n'abakuru. Aho rero Ahubwo rero mama Rubaguza ntambara rwamabuka, icumu ryanjye ntiri kongeraho ruremye, narakiba kaburya rwunanurira hambera inyamibwa y'abapfuye ugereranyije mu kwijana. Ahubwo rero wampaye Ingagi yageze ihuriza abariza b'indondogozi, bamubaza uwahisemo zamutsinda n'abakuru. Ingagi yageze ihuriza abariza b'indondogozi, bamubaza uwahisemo zamutsinda n'abakuru. Iyo. Sekuru Munyarwanda, ahubwo urakagira Imana. Reka abasore bamurebe, reka bamurebe bumirwe, bamucurangira umuzika, bamuhoza bamuhogera. Reka abasore bamurebe, reka bamurebe bumirwe, bamucurangira.